Nazi ni ngona bikuzi yo ibintu bimeze bite ni ikiru cya famise ni Sino buzima kuko no byo byo. Yes. Ya buteri bise. Bara na buru buteri bise foste. Ni nze nje. Na gasi bise kra gusa. Kuko muganda bizo. Tya kuri mu bitu byo romantike bigeze aho ngaho byaje bitego. Na bikuzi. You're a jar. Nibyo nyine mubwiye atabinyura guhamagara ngo gusuhuze. Bese madame reka nkwibarize. Nimba uri na madame nimba uri na madame azere. Kuba nitwa mamagayera bisobanuye ko namubyaranye n'uyu mugabo. Ndese niwe wakambiye kare wakabimbwiye. Ngaho aje none aha ngaha. Nta kintu twavugaye nta n'ubu nta n'urwara namuriye. Yenda yanabikwibwirira. Yenda utagira ngo yenda agiye kubiye. Usobanure nimba nje nta bigusobanura ngo byumve. Dore reka nkubwire uyu nguyu umva shere wigira wikwica amatwi cyangwa wirebere hirya uyu nguyu yabyegayira amubyarana na mukuru wanjye Madame, uyu nguye abyegayira amubyarana na mukuru wanjye. None se biteguye zitaya? Ugusubita. Ntabwo nyambeshya mani njye itaye ndayifite nawe. Ahubwo bimeze bite ubwira wowe. Ubanze kumuhereza umurongo. Indirimbo ushaka ko nkorera ni indirimbo y'ihumure kumva. Ndabona ndi gusezera, si byo? Urabona? Ndabona ndimo ndasezera nyine musezera. Ariko icyifuzo cyane nyine ntabwo ngiye burundu tu mbega washaka kumwinjira akiremba ko kumusezera ariko singiye burundu mubaza uzantegereza hariya yitwa nawe akaremba niyo twakwita keriya cyangwa se keriya nkunda oya nta n'ibintu birenze keriya mwiza keriya ntitomo yize rya keriya wanjye keriya ndumva nese ndirimbira abayibana ko imbaho kumusezera yana kuri iyi minyine ko kumusezera ariko kihumure tu nk'umuntu umusize nyine umuntu umusize tujye dukorera kuri telefoni banze banze dukompoze kuri gita banze dukompoze noneho turebe Shaka kani kano kama zee. Yine jini muda tro composer kano ka ka fresh. Wote mimi ndiyo. Eh? Mte emosiyo? Sana. Hekari. Rumba sisi mizuri kwa. Ya kumizo. Ora mguu kubiri mukubiri techeleza. Ya kumizo kuti kumizo mimi oni kuti mwa isi. Deni u. Jenda kumizo kamguu kubiri funza tu gamba tu ashira mu. Rumba. Wewe kigora kora kama mimi kana kuri soft. I'm going to go to the house.
Shaka kumva mbabarira abagabo ndabizi ako koko babivuze ukuri ariko urabona ari je w'ikigo ryo gufata abagore babiri nkavuga ngo urumugore wanye n'umwe nkabazana n'abahoza gutya umva mukabwo ubonye kumuza nari uko mari ndabona ibyanyu ntazi uko bimeze reka nigendere ndakuna reka nitahije ahira nari gusagayera naza mumubwira ko mama yari yaje eh ndamubwira ko wamubuze wajyango umugore wababyaye nu mwese mubesha kimwe ako se cyane ndakubeshya ngo bigende bite hari amafaranga nakoreye ngo ndakubeshya wambare basi nka kubwira ukanyumva umva ndumva ntacyo nshaka kumva habe na cyeka basi ngo usobanure uko bimeze nkubwire byagahera numva bidasobanutse ariko ugende hari cyo wumvise cyakora ndabona amenya ari warashatse mama wawe cyakora ko ndabona kuze pe basi sumbwa kufita mu kecuru wawe nge sin umwanya nje gusa reba gihe tumaranye tujo kareka abanya gufuha ko ha kumfuha ariko si bigaragara si bigaragara niyo twajya muri kaburimba abantu bakayibona okereka nigende kuko ndumva ntacyo cyo kumva bari nkubwire umva nkubwire uri ya mudamu ureba uri ya mwana ureba gayira uri hano umwana wa mukuru wanje urienda nuko mvunaguye bundi mukuru wanje yaguye ku rugamba aguye ku rugamba ariko agenda nsigiye umwana we yabyaranye n'uriya mugore ansigiye umwana yari umwana mutoya ndamurera niyo mpamvu ubona dusa nkaho tujya kungana ariko muruta mu myaka iri nk'icumi irenga amunsi genda murera akura mwita umwana wanje n'abantu bazi ko ari umwana wanje ariko mbyukwe nta mugore nashatse uriya mugore n'uburebure uriya mugore n'ubwo umureba kuri nta myaka ninga yarashira mubonye
narezo umwana agiye nyura umugore ntaza hwari ntaza uko bimeze mubonye vuba hanga he cyane nyine mbabarira pe mbabarira rwose kuse no sense nari mbonye ukuna ari umukecuru ndavuga se ni gute nafatanye umugabo n'uramu kuko sinifuza pe umuntu afatanye nawe umugabo kandi kindi ndege ndagukunda cyane ariko se sheri wewe nawe uje utekereza kabiri ni gute nafata umugore wanje nkamuzana nzi ko ndi kumwe nundi nawe ntereta nkabahuza ku bwenge bwa bumeze ari binchanze nibajije ukuntu nyine abonye kuza ari uko mari je nta mugore nigeze ashaka niyo mpamvu muri amwana namureze bavuga ko ari uwanjye namusigiwe namukuru wanjye agiye ku rugamba ngira n'ibyagwagwayo aguye rero umwana naramureze mwitaho utegeze umwana nareze akajya mu ishuri agakura akiga secondaire akayirangiza akajya no muri kaminuza urabona ko ni inkumi uri ya mama we mubonye uramukobwa afite akazi atangiye gukora ari mukuru rero ibyo wakekaga bindi ntabihari mugiye hamwe ari kurafuha shawe ndagufuhira pe kuko ndagukunda ese ubwo nuzo ku kazi ugasanga ndi kumwe n'abakozi dukorana ko abari babakobwa uzamvuna umukobwa ushaka gutwara umugabo cyangwa se umugore ntabwo abasa nk'umukozi ku kazi oya ntabwo babihuriye njye namenya kubitandukanya njye nari mbonye neza birangiza uko ese buriya koko wari guhaguruka ukagenda nari bugende umenye hari n'imodoka yari bungonge kuri aho gutekereza ukagenda utanumvise ukuri ngo umve uko ibintu bimeze ahubwo burya koko guhubuka n'ibibi tekereza nyine ukuntu wari uhubutse uzi umutima wari ugiye rebe ukuntu twatangiye tuganira neza bikabire byari bisoje wirukanse ugiye urakaye hejuru y'ibintu by'amafuti nk'abiri ese ubundi koko nagashaka nashaka umukecuru nkuriya eshe nawe rega byakubaho akibaza umusanganye haje umugabo nka gutya iwanjye hariye wenda foroma ari umugabo ukuntu we wabifata jyewe ntabwo ibyo byo nabitinda nabanza nakubaza neza umva basi mbabarira so ndi mukuru utazi gutekereza no kubaza amakuru nyine mbabarira sheri ndakubabariye ariko gabanya gufuha ndagusongera ariko ndebye ukuntu dukuye muri mudu twari turimo ndavuga nibaje rwose kayitesi ari ya mavubi waje uyariye se uyumva yahanga bigenze gute sheri mariseri ese ko guhamagara sheri ntunyitabe nuracyandakariye mariseri nje ndago ndi sheri wawe kwaduye nyitanze mariseri baze kagwe cyane iruhande mariseri ntagukenga undi apasi mbyemere ndago ndi sheri wawe Sheri wawe genda uje kubibwira uwo ejo bundi wari uguhamaga ibintu by'ejo bundi ntibyuzanye reka amasura yawe navugishaga uri kumva ni kayisire yarampaye mushiki wanjye wo mu cyaro kandi abizi ko nta telefone bafite gusa nawe urabiha kandi nawe narabikubwiye njyewe n'amafaranga ganje rwose naguhaye uhangare unje inyuma ngo sheri ngo ndagukunda genda uje kubimubwira genda uzongere kumva amagara kubera iki mariseri Jumba magara Mariserine nimbishaka njaje ndakwitaba ninda bishaka ndago nzaje ndakwitaba nibukira kayibase nje nanga abantu batamesaga kama basi uhamba bariye basi ukansubiza na telefone yanjye ko ayitwara ndaburanze mase nase ndubusera ndi gukusaba imbabazi kandi urabizi ko bira bintu nakubwiye ubona hamagaye uwari basi bo ntaguri ko byumva nje zamureka nkubwire kugira ubone ko njewe ndamikino na narakaye uteranye amafaranga gwanje gose naguhaye gaba n'igiceri cy'ijana naguhaye ngo uje kugura mituri uri kumva ugambereze amafaranga uzagenda uje kubana n'uwo mundo wari uri guhamagara mbabarira nuku ubona ahubwo nahamagaye kayisire kugira mpaye mushiki wanjye wo mu cyaro niwe nahamagaye mushiki wawe se niwe wari ukubwira ngo sheri ndagukundaga ngo ububizu ngo waje gukorera amafaranga i Kigali ngo uzagenda mu bandi mushiki wawe niwe wari ukubwira ngo uzagenda mu bandi wari musaza wawe ntiwamuhamagara ukamuhabiza nje ariko ndago namubwira ngo nzagenda tubane ngo naje gushaka amafaranga i Kigali yo kugira ngo tubane basi mariseri urumva ubundi ntukajye urakazwa n'ubusa sibyo hano
harakamwe ariko ndajya kakabombo basereka tukasangire basibikirinza sibyo ndahomba zankene wakwakire kano kabombo basibikirinza ni ndikene rama abujarangurira kandi cyangwa injago hahanze iguriye ndamabombo ya gawe nkeneye wasi wakwakire kano kame konye gashirura mukobwa mwari muri kuvugana wa mucyane gamushire ndagonye neye Jenda Nikindi ngene na amafaranga ganje nda nibindi byo ngibyuruko nyibwirishwa unyikundishwa chaka amafaranga ganje gose agona gwae gose agona koreye gose mbitangwereza ndagakene ugambere amafaranga amaye oya mpaye tutavuga ibyo ngiye kuyakoresha kubyo bari twabivuganye rikumva twitwabivuganye ariko kugira ngo ikindi nje cyane umujinyi nukugira ngo uhamagara abandi ugambereze ibyawe nabimenye ndakintu ngomba kuvugana na se niba wabimenye nakubwiwe nahamagara wari ni sheri wanje w'umutwa kandi wabasanga ari namabo cy'ukomanza aje hano nakazike ariko mbabarira no kuri kandi je nimba na nza za wambereza amafaranga gani wambabariye basi niba ndanagufite wabagije niba wasi kwakira kabombo reka nkoreka kandi kantu nakuguriye basi ndayikorana kwishima basi kibuza sibyo ndakintu cyawe na ukuri akashane tikeza reba sibyo reba kari horo view reba nikeza ako nakanje eh nako nakuguriye kugira ngo cyangwa urukumbeshuro kugira ngo ngugashire wa mukobwa ya naga kugira ngo ngashire ya mukobwa nako nakuguriye kugira ngo wishime basi byibuze ndibe ko wamba wari rukama na telefone ndi kuri tsemba na akamba banzu rero ko katakubeye cyangwa uzarenga nsinzire ukankuremo kajanire undi mukobwa banose urabona ko atakubereye Marisele rega n'ukwanga ukunda Marisele byose gwa kwanga ukunda nuko ubutaje unyemera se ndahita rana nkubwira ndago narinzi ko ngundaga bigeza se nawe ukunda abibona gute ahubwo wamba bariruka subiza kuri telefone nkaraga mbona uko mbugisha akaguza ngahe si ngombwa kumenya amafaranga nakaguze nakaguze menshi shaza urankundaga pe ose kwe gutatene urankundaga mpise mbibona akurebye kundu nari narakaye iyo utagira ikindi unzanira umva idanje nawe byari guhita biranduruka mbereza n'amafaranga ganje akira telefone yawe uri kumva nzongera kumva hari umuntu muri kuvugana w'umukobwa nzahita noneho nyijana cyangwa ndebe umuntu nyiho ubutaza akira ako no kubera unguriye kano kandu usemaise nose ndake kuvugisha na mushiki wanje basi kwawe niseshe uzaje umuvugisha mbare numva nibyo muri kuvugana ariko nta kibazo kazi mubona ko ngukunda nawe ntukajya ukira ibintu by'umujinya muremure kuko ibyo byose mbikora kugira ngo ukunde subiva na se ndakubabariye ariko shazamu niwongera kumbabaza nda nubwo nabikubwira uzareba ibintu nzagukorera amashyamba ariko ntukajya urakara cyane sibyo ndago narakaye byarangiye ariko rero fata no kuri ka kabombo basi birangire sibyo ugenda fata kamwe we nawe urafata kamwe ntakibazo rega njewe nuko ukomeza ku bintu byo kumbabaza na ubundi se njewe ko ngukunda da inyandiko ya gahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kidanago cy'ubuzima bwanjye inyandiko ya gahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kidanago.